Urabona amafaranga amaze gukorera. Reba, maze gukorera $60 mu minsi 6. Urabibona, $60 mu minsi 6. Noneho urebye ku munsi, urabona, reba hano ahangaha, iyi ni groupe yanjye. Urabona imaze kujyamo abantu 34. Urabibona, team yanjye imaze kujyamo abantu 34, ariko abantu bari update urabona ko ni 29. Abandi sinzi ibintu baba barimo. Noneho urebye ku munsi ndi kwinjiza rubi ebyiri. Rubi ebyiri zihwanye n'amadolari 13. So bibona, rubi ebyiri zihwanye n'amadolari 13. Ubu ngubu kuri black market nuze rubi imwe igeze ku madolari 5. Ubu ngubu nshaka kugurisha rubi kuri black market ni amadolari 5. Ibaze nawe ibyo bintu, guys. Rero iyi video nyikoze kugira ngo nereke abantu bashya uburyo babasha kwiyandikisha. Hari video mperutse gukora mbereka uburyo babasha kwinjira muri iyi mining ya Ruby Network, ariko abantu bambwiye ko idasobanutse neza bitewe n'uko nayikoraga nirukanka. Uyu munsi rero navuze reka noneho nyikore nitonze, mbereke akantu ku kandi kugira ngo ibintu mubisobanukirwe, bitewe n'uko murabizi ko hano kuri iyi channel yacu ya Darius Tech mba nshaka mbakorera akantu ku kandi, musobanukirwe ibintu byose, ntihagire ikintu muzambwira ntabwo mwagize ute, ntabwo mwasobanukiwe. Niyo mpamvu iyi video nyikoze kugira ngo noneho mbereke uburyo wakwiyandikisha muri iyi Ruby Network. Nkurikira nkwereke akantu ku kandi. Ni Darius Tech. Mu minsi ishize Ruby Network yashyize itangazo hanze bavuga ko bagiye guhindura version twasabiragaho KYC. Ubundi twari dusanzwe dusabira kuri version ya 1.5. Uyu munsi muri uku kwezi kwa gatatu tariki 25 bavuze ko bagiye guhindura iyo version bakayishyira kuri 1.6. Ni ukuvuga ngo 1.5, ubundi abari basanzwe batwemereza KYC bari abantu 14. Muri abo bantu 14 n'ubundi nyine bari basanzwe bayemeza bagahembwa nyine, twabahaga rubi enye cyangwa rubi esheshatu cyangwa eshatu bitewe n'izo ushaka gutanga. Noneho Ruby Network bashyize itangazo hanze bavuga ko iyo version bagiye kuyihindura bakayishyira kuri 1.6. 1.6 bivuze ko umuntu wese uri hano cyangwa se umuntu wese uri muri Ruby wahawe KYC azapplyinga, mbega Ruby izatanga amahugurwa, uwo muntu wese yapplyinge asaba akazi nyine, asaba kuba umuvalidator nyine wo kujya yemeza nyine amanuze, wo kujya yemeza ama KYC. Bazabanza batanga amahugurwa, ubundi wa applying, ni applying nubyemererwa, ubundi ube umuvalidators nawe ujye wemerera abantu KYC. Gusa uzajya urahembwa, ni ukujya uhembwa nyine. Urumva nyine ni ukujya uhembwa. Gusa kugira ngo ube umuvalidators bizagusaba kugira ute? Bizagusaba gutanga ingwate z'amarubi nyine, bizagusaba gutanga ingwate za rubi. Ariko igihe ushaka kubihagarika kuba umuvalidators uzabihagarika igihe ushakiye. Guys, nzabakorera, ndashaka kujya mbakorera akantu ku kandi. Nari maze iminsi ntabaha video ya Ruby Network, ariko nyine ngiye kujya ngerageza nibura buri minsi 3 nshyireho video ya Ruby, bitewe nuko iyi mining iri sérieux cyane, iri sérieux cyane, kandi niyo ibaze ko ariyo yonyine nzajya nkoraho, niyo yonyine nzajya nkoraho. Nta yindi mining nzabazanira igihe iyi ngiyi itari yaba listed, igihe itari yajya ku isoko iyi mining, nta yindi mining nzigera mbazanira. Reka noneho dukomezanye n'abantu bashyashya. Okay, nk'uko ubibonye tugiye kuri Play Store tudownloadinga ino application ya Ruby. Tumaze kuyidownloadinga twinjiye hano muri email, dukanze haranditse register. Noneho tuza hano kuri email duhisemo email dushaka gukoresha. Tukihitamo email dushaka gukoresha, urabona bahise batugeza ahantu hameze gutya. Hano hantu rero abantu benshi barambwira ntabwo bajya bahasobanukirwa, niyo mpamvu navuze reka noneho mpakoreho akantu ku kandi. Hano hambere ni email uba wakanzeho ihita yigira direct nyine, iyo ihita yishyiramo hano ihita yishyiramo hano. Wowe hano nta kindi kintu wirirwa uhindura. Noneho aha ha kabiri, username, hano username ushyiramo izina, ushyiramo mbega akazina ushaka washyiramo izina riri ku irangamuntu rimwe, cyangwa se ugashyiramo mbega nyine hano ushyiramo akazina ushaka nyine, username ushyiramo izina ushaka. Noneho aha ha gatatu hano ni phone number, ni nimero ya telefone. Hano urahakanda, iyo uhakanze bahita bakuzanira ibihugu byinshi, uhitamo igihugu kimwe. Hano uhitamo igihugu kimwe ari nacyo urimo nyine, uhitamo u Rwanda, hanyuma ugashyiramo nimero ya telefone yawe. Gusa uhera, bitewe n'uko bashyiraho code, uhera kuri 7 ugakomeza nyine n'iyindi mibare. Noneho hano ni password. Hano password mujye muhitondera. Password ujye ushyiramo password ikomeye cyane. Password nyine murabizi ko uba ugomba gushyiramo password ikomeye. Hano ha kabiri n'ubundi ni ya password washyizemo hariya hejuru, nanone uraza ukayishyiramo hano hasi. Guys, mujye mwitonda neza, murebe akantu kandi urebe ko ibyo bintu bihuye. Hano referral code ushyiramo umuntu wagutumiye. Urugero nkanjye, niba uri kureba iyi video, bitewe n'uko ninjye uri kugutumira, washyiramo hariya Darius, ushyiramo iriya Darius mu nyuguti nkuru 250, Darius mu nyuguti nkuru 250. Noneho hano confirm, hano uhita wemeza ko ibintu byose ushyizemo, amakuru yose ushyizemo ari guhura neza, ugahita ukemeza. Ubundi ugahita ukanda hano handitse register, uhita ukanda hano handitse register, ubundi ugahita wemeza. Iyo wemeje, icyo gihe amakuru nta kindi bihita biba successful nyine, amakuru aba yagiyemo 100%. Okay, noneho reka tubishyiremo twirukanka, mu birebe uburyo babishyiramo. Uyu munsi nta kintu ndi bugerageze guhisha, bitewe n'uko ubutaha narabihishe, muramya ntabwo muba mubireba neza nyine. Abantu bashya barareba iyi video nibo ndi kubwira nyine, mugerageze nyine mubikore neza, bitewe n'uko mba nshaka nyine ibintu mubikore neza cyane, ntabwo mba nshaka ibintu bibagora. Urabona hariya hejuru dushyizemo akazina, hano hasi dushyiramo password. Gusa ino password iyo bibaye byiza ushyira mu nyuguti nkuru, ugashyira mu nyuguti ntoya, ugashyiramo n'imibare, ushyiramo n'imibare kugira ngo bataza kukwangira. Mbega nyine ubikora gutya ndi kubikora. Nkomeza kwibutsa gukanda subscribe, kandi referral code yacu ni iyi ngiyi, Darius 250. Murebe neza. Reba tugiye kuyishyira hano. Hano ukihakanda referral code bahita bakujyana hano. Noneho sasa ukayishyiramo hano, niho ushyiramo iyi referral code. Referral code nababwiye ko ari mu nyuguti nkuru, urandika Darius 250. Hano iyi referral code rero nuyikoresha urahita uza muri team yacu, Team yacu hari bamwe nzagenda mfasha no gukora KYC. Hari bamwe bari muri team yacu nzagenda mfasha gukora KYC, niba banuze nyine, niba ba verify nyine, niba bemerera KYC, hari bamwe nzagenda mfasha. Urabizi ko ubu ngubu gukora KYC ubu ngubu ni danger, ni danger nyine. Biba bisaba ufite umuntu wawe nyine ufite rubi, akaziguha niba ari enye cyangwa esheshatu, ubundi ukabona ugakora KYC. Urumva rero umuntu aziguhaye, urumva abakugiriye neza. Hari nk'abantu binjiramo hano nyine nta wundi muntu baziranye uba muri rubi, ugasanga kugira ngo babone KYC izo rubi ugasanga biramugoye, ugasanga ni ibintu bigoranye. Okay, hariya urabona tuhashyiramo ya username yacu cyangwa se dushyiremo email, hanyuma hano ha kabiri dushyiremo password. Hariya hambere iyo ushaka ushyiramo ya email wakoresheje cyangwa ugashyiramo username, ubundi ugakanda login hano ugahita winjira. Hano iyo winjiye, icyo gihe account yawe uba warangije kuyikora. Urabibona, account yawe uba warangije kuyikora. Noneho hano haza kano kantu k'akanyundo, hano niho tumayiningira. Mbibutse ko tumayininga rimwe ku munsi, ni ugukandaho rimwe ku munsi, nta bindi ukora, ukandaho rimwe ku munsi, ubundi ukituriza, ukazagarukaho ejo nka ya masaha wakanzeho. Ugaruka ejo nka ya masaha wakanzeho, akaba ariyo ukandaho. Hano iyo usanze Rwanda Mining hatarimo, uhita ukanda ahandi hose ubonye. Hariya nabonye hakunda kubacanga abantu benshi. Iyo usanze u Rwanda nta rurimo, ukanda ahandi hose ubonye, ugatangira ukamayininga. Icyo gihe bitangira kwibara gutya, amasaha atangira kwibara nyine, ni ukuvuga ngo aba ari amasaha 24. Ayo masaha 24 iyo yashize, nanone urongera ukagaruka ugakandaho rimwe, ubundi ukikomereza imirimo. Guys, nkwibutsa gukanda subscribe.